Hanyuma reka kwerekeze kuri Yves na Muyango. Kubera ko mva fata tubwire amakuru ya Kimenyi, fata tubwire amakuru ya Muyango. Okay, ladies and gentlemen, reka twinjire kuri Kimenyi Yves na Muyango. Kimenyi Yves ejo ku munsi wejo muri weekend ku muteguro utikoraho. Ureke bya bindi bakimomo baba bitwikira cyo kuvuga gusa mwahuru kabone ibyo avuga nibyo yambaye cyangwa akora n'ahantu bihuriye. Rero umuteguro alpha. Hanyuma ariko uyu muteguro wose turebe dushakisha na yanga mwavugaga Jackson subiza iri foto. Turashaka gukora ubusesenguzi bw'amafoto tukayitegereza neza tukareba koko ya nkuru mugenzi wacu yaduhaye wa mukoranabushake wacu waduhaye muri karitsi yavuga ngo ejo Kimenyi Yves yateye ivi ari karitera mu buryo buri lash cyangwa bwihutirwa cyane kubera ko sheri we aratwite bashaka gukora ubukwe vuba vuba. Ibi ngibi by'uko Kimenyi yateye inda Muyango ntago ari ubwa mbere bivuzwe. Ngira ngo urebye iriya foto ukareba mu nda ha Muyango ukareba n'igituza cye byagusobanurira byinshi cyane ku bantu basobanukiwe n'ibyo ngibyo turimo turavuga. Noneho ndashaka unyereka indi foto igaragaza mu maso ha Muyango turebe niba koko urabona ubundi iyo umukobwa atwite ari ubwa mbere atwite uko byagenda kose mu sura ye harahinduka. Kuva wabaho ubundi wari wabona Muyango arwaye ibiheri. Niba ibi biheri uri kubibona kandi hariho make up basize ikirungo ntako batagize. Ikindi ki nacyo ni ikindi kimenyetso dushobora gushingiraho kwemeza iriya nda nubwo tutazi aho bayitereye. Kameramani aba yakoze akazi. Kameramani mfasha. Hariya yari azi ko yakoze umuti kandi arimo aratanga ibimenyetso. Mbabarira undebere ifesi ya Muyango. Usanzwe uzi Muyango usa gutya? Anako yahindutsemo ukuntu. Urabona ko yagize transformation mu maso afite amabuto. Nibyo koko ushobora kurwara amabuto ariko biragoranye cyane ku bakobwa nk'aba ngaba biyitaho umunsi ku wundi kurwara buto zigeze kuri ruriya rwego zidafite impamvu zidafite aho ziri kuva. Mamba dushakira indi foto nayo tuyicishemo ijisho turebe turacyashakisha koko n'ibi by'abantu bari kuvuga ari byo kubera ko kuvejo ariko bano bana barategura hapa. Unaweza waza kama ni Romeo and Juliet? Jackson mwamba mukalaya. Wewe na sheri wapi na mjambo bikoni? Hakuna. Mwamba ni bimwe bye. Aba bana barategura Margaretu barategura. Ndashimira uburyo bahisemo imyambaro bambaye umufotografe bahisemo location none se hano ko bajya gusomana Muyango agashyiraho amaboko bitebye ibi ni ibikibaho. Dushakira ahantu Muyango yakuyeho kuboko turebe ukuntu bimeza Jackson Mwamba Mukalaya. Abana baranyungutana. Mwamba. Mwamba. Iyi foto wayigereranya n'iki Mwamba? Kimenyi akaba yarateye ivi ku munsi w'ejo niba yarategereje ubuceri cyangwa se amafaranga yo muri cyane ko bavuye muri Cameroon akabona gutera ivi ngomba kuyabyaza umusaruro. Ariko nanone aprofise igihe shampiyona y'u Rwanda yabaye ihagaritswe kugira ngo noneho igihe afite taribure ayibyaze umusaruro. Noneho ibyo byose reka ducishe n'amaso tunajore impeta ya Muyango nakubwo ni ya Kimenyi kuko Kimenyi ni ujya kuyigura akayizanira Muyango ariko Muyango iyo amaze kuyemera ibibayiye. Iyi mpeta iri buye ririho hano ni diyama, iri buye ririho hano ni zire korota za Kasai ama ni ire nani harya ni irihe buye rindi amazina y'amabuye y'agaciro n'ayahe mpamvu? Mamba hii sio olo. Naona hii ni diama. Lakini diama ya hapa hapa hapa. Diama ya pare Kibungo. Umva chakoze njyewe ibi bintu narabibonye ndabyishimira kuko bano uyu musore n'uyu mukobwa bakundanye igihe kandi kuva bakundana bakundanye Kimenyi ari mu bibazo
kubera ko bakundanye nyuma yuko kimenya abantu bari bamaze kumuraburiza bashyize amafoto ye hanze agaragaza ubwambure bwe ubona nyine ari mu bihe bibi abantu bamwanze bla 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 urabiza abantu baragukunda umeze neza ariko ugeze mu bibazo abenshi barakwitaza ikintu nshimira Muyango igihe kimenye yari ari muri iyo situation Muyango we yaramubwiye ati ngwino ningawa murongo ningaya verse yo muri Bible cyangwa se murongo muri Bibiliya ivuga ngo abatsanga abarushye n'abaremerewe ni munsange mbaruhure urumva hanyuma Muyango nawe yabwiye kimenye arambwiye ati ngwino nguturuwe mutwaro wibyo bibaza abantu bari kugushyiraho iyi social media iri kukota ndashaka kuguha keya n'urukundo ifoto na video dupostinga buri munsi tugakorera amafaranga ubundi abantu tukabaha urukundo tukabereka n'uburyo abantu bakagombye gukunda nizere ko nyamuneka iyi meta itazavamo ngira ngo murabyibuka ubushize twabonye inkuru ya Munezero Line uzwi cyane nka Biju muri sinema nyarwanda aho umusore yamwambitse impeta bagashwana akayimusubiza umusore akayanga hanyuma Rine agafata impeta gutya akayihereza motari akamubwira ati rero aka kantu gafate fata n'iki gihumbi ngiye kuguha adresse y'ahantu kanjyanira tekereza impeta wambitse umuntu wahuruje abantu wa TV washoye za champagne za Moet biki ukajya kubona ukabona igaruwe n'umumotari ni ibintu bibabaza cyane ariko nabonye no kuri uyu muteguro ibintu bya Mama Wete byari bimeze neza Jackson Mamba Mukalai ibintu byo kunywa kuri iyi event ya Kimenyi Yves bimeze bite nta foto nimwe dufite iri hakantu ko kunywa ko numva ariyo nabonye iriho za Mama Wete gusa barateguye Kimenyi niba yaranateye inda Muyango yamaze Muyango niba atwite yamaze ikizima nuko bakundana kandi barangije kubitugaragariza ubwo ngubwo icyo dutegereje noneho ibi nibyo gutwika ku bajene Kimenyi noneho ibyo dutegereje ku bapapa nuko kubona wagiye kubasaza kwirega wagiye kuvunyisha watumye abasaza kubabwira ati ngiyewe Kimenyi Yves rwose mugende mumvugire muvuge ko uriya mukobwa dukundana kandi byanaciyemo dushaka kwirega tukanamushyira mu mago kwirega bora ntibahabaye akantu yagiye mugiye kwirega nyine niyo mpamvu nanjye gushyiramo kwirega kwa akantu karimo rega karagaragara so reka dutegereze episode ikurikira kuri ku rukundo rwa Muyango na Kimenyi gusa ku munsi w'ejo Kimenyi yateye ivi byagenze neza impeta nziza bari bambaye neza plus nziza ngira ngo ubonye miriye bari barimo iri photographic bya hatari amafoto meza buri kimwe cyose urabona ko cyari giteguwe neza cyane reka noneho dutegereze umuhango uzakurikira